Bahaye ikaze muri aya makuru mu buryo burambuye na makuru ahagarariwe na Alphonse Twahirwa naho ngendera dukunda Mugisha Yvonne. Tukomereze dutangirire amakuru yacu kuri Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagaragaje ko uburyo bwiza bwo gukemura ibibazo by'umutekano ari uguhera mu mizi yabyo mu kiganiro yatanze yifashishijwe ikoranabuhanga mu nama ya Global Security Forum yabereye i Doha muri Qatar tariki ya 21 Gicurasi uyu mwaka wa 2024. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagaragaje ko uburyo bwiza bwo gukemura ibibazo by'umutekano ari uguhera mu mizi yabyo. Umukuru w'igihugu Paul Kagame yabigarutseho mu kiganiro n'umunyamakuru Steven Craig Cremson hifashishijwe ikoranabuhanga. Bagarutse ku mutekano mu karere u Rwanda ruherereyemo by'umwihariko ku kibazo cy'umutekano muke uri mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuri iyi ngingo Perezida Kagame asubiza uyu munyamakuru w'Umunyamerika yagaragaje ko bidakwiriye kuba ari ibihugu bikirengagiza nkana ibibazo by'umutekano muke muri Kongo, ahubwo bigahitamo kutwerera ibyo bibazo abandi. Ibyo bibazo rero ibyo Perezida Kagame yasanga bitavamo umuturambye kuri ibyo bibazo. Perezida Kagame yagaragaje ko nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu myaka 30 ishize isi yagakwiriye kuba yarafashe amasomo ahagije, ndetse anashimangira ko kuri iby'u Rwanda rwo rwahisemo gukora amahitamo akwiriye. Perezida Kagame yanagaragarije uko inzira y'ubumwe yabaye umusingi w'iterambere u Rwanda rwubakiyeho kugeza ubu. Muri iki kiganiro umukuru w'igihugu yashimangiye ko u Rwanda kimwe mu byo rwashyize imbere harimo ubukungu bushingiye ku iterambere ry'umuturage mu nzego zose zirimo uburezi, ubuzima, kwihaza mu biribwa ndetse n'ikoranabuhanga. Umukuru w'igihugu yasobanuye ko u Rwanda ari igihugu gitekanye haba ku baturage bacyo ndetse n'abandi bantu bose bisanga mu Rwanda. Perezida Kagame yagarutse ku kuba u Rwanda n'Ubwongereza byaremeye gufatanya mu kibazo cy'abimukira bituruka ku mutekano warwo. Rero umukuru w'igihugu yasobanuye ko ikibura ari urwego rw'iterambere rigeza abantu aho bashaka, rikanita ku bandi bantu baza hano mu Rwanda baba ari abimukira cyangwa se abandi. Aho baba baturutse hose no kuba bafatwa uko bashaka n'uko igihugu kibishaka. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagaragaje ko impaka azabibaza niba u Rwanda ruzatanga umutekano uhagije ku bimukira bazaturuka mu Bwongereza nta shingiro zifite, kuko u Rwanda rutekanye kandi cyane. Amakuru yacu tuyakomereze ku muyobozi utangiza inama y'umutekano Minisitiri w'Ingabo Juvenal Mayezamunda yavuze ko hakenewe ubufatanye mu gukemura ibibazo byugarije wa Afurika birimo iterabwoba, inzara n'imihindagurikire y'ibihe. Abanyeshuri rero biga mu ishuri rikuru rya gisirikare rya Nyakinama riteguye iyi nama buri mwaka bavuga ko bayitezemo amasomo azabafasha gucunga umutekano bifashisha ikoranabuhanga. Kwigira isa mu nkuru irambuye. Inzego zitabiriye inama zirimo Ingabo z'u Rwanda, Polisi y'Igihugu, Urwego rw'Igihugu rushinzwe igorora, Urwego rw'Ubugenzacyaha, Urw'Igihugu rushinzwe umutekano n'iperereza, n'inzego zitandukanye z'umutekano zaba izo mu Rwanda ndetse n'izo hirya no hino muri Afurika. Brigadier General Andrew Nyamvumba, umuyobozi w'ishuri rikuru rya gisirikare rya Nyakinama, avuga ko hakenewe imiyoborere inoze mu bihugu bya Afurika bikagabanya ingaruka zirimo n'iz'urubyiruko rwishora mu bikorwa by'ubutagondwa. Zi neza yuko ahantu hari umutekano biba bijyanye n'imiyoborere y'ibihugu. No muri Afurika ntabwo ibyo ngibyo ku ruhare rw'urubyiruko mu gukemura ikibazo kireba radicalization and extremism byo bavugagaho, nuko byagaragara ko ubuyobozi bwa Afurika buha ejo heza urubyiruko rukagira amizero yo kubaho rutagiye muri ibyo bikorwa. Ni inama bamwe mu banyeshuri biga mu ishuri rikuru rya gisirikare rya Nyakinama bavuga ko bitezemo amasomo azabafasha gucunga umutekano bifashisha ikoranabuhanga, ibyo bazunguka ku mpuguke mu by'umutekano ziri muri iyi nama. Ogwangwi ni uwo mu gihugu cya Uganda n'umunyarwandakazi Kano Bagwaneza Lydia. Ogwangwi aragira ati: We intend to have to boost our own knowledge and also inama iradusigira byinshi birimo kongera ubumenyi, kuko turi kumwe n'inzobere zidusangiza byinshi zizi ku bijyanye n'umutekano, ndetse tuzunguka n'ubunararibonye bwo mu bihugu bitandukanye izi nzobere ziturukamo, ku buryo natwe tuzajyana impinduka mu bihugu byacu. Cyane cyane twebwe nk'abanyeshuri biradufasha muri research cyangwa se mu bushakashatsi ku bijyanye n'umutekano. Umutekano muri iki gihe ufite imbogamizi zitandukanye zijyanye n'ikoranabuhanga, bivuze ngo muri iri shuri cyangwa se kuri iyi nama y'umunsi turahakura
ubumenyi butandukanye buturuka kuri aba bantu b'inararibonye twahuye nabo batandukanye bavuye ku isi hose cyane cyane mu by'umutekano mu bihugu byabo. Atangiza iyi nama, Minisitiri w'Ingabo Juvenal Marizamunda yavuze ko hakenewe ubufatanye mu gukemura ibibazo byugarije umugabane wa Afurika. Minisitiri w'Ingabo aragira ati: This National Security Symposium brings together. Iyi nama nyunguranabitekerezo iratanga icyizere ko izatanga umusaruro. Mu biganiro byimbitse, turasesengura ibigezweho, turasangira ubumenyi no gufatanya mu gukemura ibibazo byinshi by'umutekano byugarije umugabane wacu muri iki gihe no kubaka ejo hazaza heza kuri bose. Iyi nama biteganyijwe ko izamara iminsi itatu, ibaye ku nshuro ya 11 aho yitabiriwe n'abanyeshuri bo mu bihugu bitandukanye byo ku mugabane wa Afurika biga mu mashuri ya gisirikare, abayobozi muri za guverinoma n'inzobere mpuzamahanga ziganjemo izifite ubumenyi bwisumbuye mu by'umutekano. Kwigira Isa Flash mu mujyi wa Kigali. Soke i Kigali twerekeze mu karere ka Nyagatare aho hari bamwe mu babyeyi barerera mu rwunge rw'amashuri rwa Kamate muri Karangazi akarere ka Nyagatare basaba ubuyobozi kugeza amazi muri iryo shuri bakanarishakira ibigega bifata amazi. Aba babyeyi bagaragaza ko ikibazo cyo kutagira amazi giteye isuku nke bikanabangamira gahunda ya school feeding kuko amazi abahenda. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare buvuga ko hari gahunda yo guha ibigega by'amazi ibigo bimwe na bimwe cyane cyane ibitaragezwemo n'amazi. Ntirenganya Ahwe mu nkuru irambuye. Turi mu kagari ka Kamate umurenge wa Karangazi mu karere ka Nyagatare ahubatse urwunge rw'amashuri rwa Kamate rwigaho umubare munini w'abana bo muri aka kagari. Icyakora nk'uko bigaragazwa na bamwe mu babyeyi bahagarariye abandi barerera muri iri shuri ngo iki kigo gifite ikibazo cy'amazi kitaboroheye bigatuma nta suku ihagije hagaragara. Ikigo nta mazi gifite, abana babura amazi yo gukaraba, abana babura amazi yo kunywa, noneho byongeyeho no mu kigo nta mazi bafite yo gukoresha. Hariya iyo bashaka koza ibintu ukoreye ibintu by'amasuku nko muri za toilette usanga ikibazo ari amazi. Nukuri byo ni ikibazo kigoranye kubera yuko amazi kuyabona bisaba gushyiraho abayavoma bakishyurwa. Ikindi kandi no kugaburira abanyeshuri birahenze cyane kuko amazi akoreshwa mu gutekera abanyeshuri bayagura hanze kandi abahenze cyane kuko ijerekani igura amafaranga ari hagati y'ijana na 150. Ariko tubaye dufite amazi ku kigo byaba byoroshye, isuku yaboneka ku buryo buhagije, ibintu byagenda neza ndetse no gutekera abanyeshuri kubera ikibazo cy'amazi biranagorana. Ariko hakabaho kwiyaranja ku buryo bukomeye icyo gikorwa kigakorwa neza. Duhawe ibigega byadufasha ku gihe cy'imvura byakoroha, ariko tugize amahirwe twabona imiyoboro y'amazi iza ihoraho tukaba dufite n'ibyo bigega. Noneho ni ibintu bijyana amafaranga menshi muri kiriya kigo. Hambere hatwari mu nama turimo kureba ikintu twabonye kijyana amafaranga menshi n'amazi kuko arakenewe cyane. Mudufashije rero mukatukorera ubuvugizi twabona amazi bakayakurura akaza akajya mu kigo, noneho ikigo kikabona amazi. Nk'uko bigaragazwa n'umunyamakuru wacu hasuye, nta muyoboro w'amazi ugera muri iki kigo kandi nta n'ibigega bifata amazi bihari keretse akagega kamwe gato, nako bigaragara ko ntacyo kafasha ikigo cyose. Umuyobozi w'akarere ka Nyagatare Bwana Gasana Stephen avuga ko hari n'andi mashuri afite iki kibazo, ariko ko hari gahunda yo guha ibigega by'amazi ibigo by'amashuri by'umwihariko ibitegereye umuyoboro w'amazi, kandi n'iki cyakamate kizarebwaho muri iyi gahunda. Ibyo bigega 680 turimo turagira tubiha ibigo by'amashuri bitewe n'ikibazo n'uburemere bw'ikibazo bafite. Ubwo wenda icyo twakora nk'icyo wavugaga nuko wenda nacyo twareba uburyo kijya muri iyo gahunda, ariko turimo turakora gahunda ituma aho tutarageza imiyoboro y'amazi tuba tubahaye ibigega byo gufata amazi y'imvura bakaba bayakoresha mu bigo by'amashuri. Twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'iri shuri ntibyadukundira, ariko amakuru avuga ko ku munsi iri shuri rikoresha amajerekani asaga 50 mu gutekera abanyeshuri kandi imwe igura amafaranga ari hagati ya 150. Ntirenganya Charles, Flash TV, Nyagatare mu burasirazuba bw'u Rwanda. Amakuru ya Flash TV ukomeje gukurikira ni amakuru kandi ushobora gukurikira unyuze kuri application ya Flash TV ndetse na radio. Ishyaka ntangarugero muri demokarasi PDI ryashyikirije komisiyo y'amatora urutonde rw'abakandida 55 ryifuza ko bazarihagararira mu matora y'abadepite. Hari hashize igihe iri shyaka ryiyunga na FPR Inkotanyi mu matora y'abadepite. Ibindi kuri iyi nkuru na Daniel Hakizimana.
Shaka PDI ni rimwe mu mashyaka amazi giye yiyunga kuri RPF inkotanyi mu matora y'umukuru w'igihugu ndetse n'ay'abadepute. Gusa kuri inshuro mu matora ateganyijwe mu kwa karindwi uyu mwaka, PDI yanzuye ko izashyigikira umukandida wa RPF inkotanyi Paul Kagame mu matora ya Perezida wa Repubulika, ariko igaseruka ku giti cyayo mu matora y'abadepute, ndetse yamaze no gushyikiriza Komisiyo y'Igihugu y'amatora urutonde rw'abakandida 55 yifuza ko bazayihagararira mu matora y'abadepute. Ambasaderi Fatou Harerimana, Vice Perezida wa kabiri w'ishyaka PDI, yasobanuye impamvu batongeye kwiyunga na FPR inkotanyi mu matora y'abadepute. N'ubwa mbere PDI itanze kandidatire itari kumwe na RPF. Icyizere dufite nuko nyuma y'imyaka 30 igihugu kiyobowe neza twariyubatse nka PDI. Mukunda kuvuga ngo ku mugongo bari oya twacutse kwahisemo noneho gutanga kandidatire twenyine kubera ko tubona ubushobozi igihugu cyaduhaye. Igihugu cyaduhaye ubushobozi hirya no hino mu gihugu, dufite abayoboke ba PDI bari mu myanya itorerwa ndetse idahagarariwe n'imitwe ya politiki, ariko abanyarwanda bakabagirira icyizere bakabatora. Aka kanya tuvugana dufite abayoboke ba PDI kubera imiyoborere myiza dufite igihugu cyacu bize baraminuza. Dufitemo abadokteri, dufite abafite PhD za masters, abagore n'urubyiruko. Tubona rero ibyo byose biduha amahirwe yo kugira ngo natwe dutere intambwe twiyamamaze twenyine, kandi dufite icyizere kubera ko turi mu gihugu gifite imiyoborere myiza, gifite abaturage bazi guhitamo neza. Komisiyo y'Igihugu y'amatora kandi ikomeje kwakira kandidatire z'abashaka kuba abakandida depite bigenga ndetse n'abazaba ari abakandida depite baturuka mu byiciro byihariye. Mukanoheri Pascazine wo mu karere ka Rusizi ushaka kuba umukandida depite aturuka mu cyiciro cy'abagore, naho Musinguzi Frank ashaka kuba umukandida depite wigenga. Bombi bakaba bashyikirije ubusabe bwabo komisiyo y'amatora. Nasanze ubuhinzi ari bwiza kandi nanjye nabyize mbikunze, nubwo ntarajya muri kariyeri neza ariko ndabikunda. Kandi ubuhinzi nibwo burimo abanyarwanda n'abanyarwandakazi benshi, niyo mirimo ikorwa n'abantu benshi. Akaba ariyo mpamvu nanjye rero nishimiye kuza mu nteko nkaba nashyigikira ubuhinzi busagurira amasoko yo mu Rwanda ndetse no hanze, n'abaturage bakihaza mu biribwa. Impamvu yo gufata icyemezo ni uko nyuma y'uko tumaze kubona igihugu cyacu cyerekeza iterambere ryacu, umuvuduko uriho cyangwa se leta yacu amahirwe yagiye ihereza urubyiruko, byatumye nyine twese tubona ko tugomba gutanga imbaraga zacu mu kubaka igihugu cyacu, cyane ko biri no mu nshingano zacu nk'uko siloga yanjye ivuga ko ubumwe bwacu, imbaraga zacu, amateka yacu bidufashe mu kwiyubakira igihugu cyacu u Rwanda twifuza. Biteganyijwe ko Komisiyo y'Igihugu y'amatora izasoza igikorwa cyo kwakira kandidatire tariki ya 30 z'uku kwezi kwa gatanu. Urutonde ntakuka rw'abakandida rukazatangazwa tariki 14 z'ukwezi gutaha kwa gatandatu. Ndinyiri Hakizimana, Flash TV. Genzi wacu Daniel tumushimire kubw'iyo nkuru. Twerekeze kuri Beatrice Munyenyezi woherejwe mu Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika uregwa ibyaha bya Jenoside, wakatiwe igihano cy'igifungo cya burundu. Urukiko rwisumbuye rwa Huye yajuririye mu rugereko rwihariye rushinzwe kuburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyambukiranya imbibi ruri Nyanza mu ntara y'Amajyepfo kiriya cyemezo. Ntitwabashije kumenya niba ubushinjacyaha rero bwarabimenyeshejwe kuko butabonetse ngo bugire icyo bivugaho. Tejone Nshimiyimana mu nkuru irambuye. Muvuga yuko kiriya cyemezo kifatwa hari ibyaha byarirengagijwe. Musanze iyo jurira ukubona ko hari ibyo urukiko rutigeze ruha agaciro. Nyuma y'uko urukiko rwisumbuye rwa Huye rufashe icyemezo cyo gukatira igihano cy'igifungo cya burundu Beatrice Munyenyezi uregwa ibyaha bya Jenoside, kuri ubu amakuru itangazamakuru ryacu ryamenye uruhande rwe rwamaze kujurira kiriya cyemezo, nk'uko Maitre Felicien Gashema umwe mu banyamategeko babiri b'umwunganira yabitangarije itangazamakuru ryacu. Yego, turajuriye ushyira turagutanze. Nyuma yo kujurira mwajuriye hehe? Twajuriye mu rukiko mpuzamahanga rushinzwe kuburanisha imanza zambuka imbibi ICC. Maitre Gashema aravuga ko nyuma yo gutanga ubujurire bwabo hari icyo bagomba gutegereza. Dutegerejwe yuko ubushinjacyaha nabwo bukora replique cyangwa isobanura ku bujurire bwacu, hanyuma agatanga itariki n'urukiko rugatanga itariki.
hari ikizere cy'uko ibyo mwajuririye bishobora guhabwa ishingiro. Appreciation y'urukiko ntabwo ari yacu. Abanyarwanda bavuga ko uburana ari babiri, umwe aba yigiza nkana, ubwo urukiko nibwo bizakora appreciation. Icyo tuzi gusa ni uko dufite icyizere inzego z'ubutabera zacu. Twagerageje kuvugisha ubushinjacyaha ngo tubabaze niba baramenye cyangwa baramenyeshejwe ko Beatrice Munyenyezi yajuririye igihano yahawe, ariko ntibyadushobokeye. Beatrice Munyenyezi uregwa none afungiye mu igororero rya Nyarugenge i Kigali, yoherejwe mu Rwanda n'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuwaburanira. Ni umukazana wa Pauline Nyiramasuhuko wari minisitiri w'umuryango kuri Leta y'abatabazi, akaba umugore wa Hussein Sharon Nahubari, ari nyirabukwe, ari umugabo we. Bose bakatiwe igihano cy'igifungo cya burundu bazira ibyaha bifitanye isano na Jenoside. Ubwo aheruka gukatirwa igihano cy'igifungo cya burundu, mu bacamanza bamuburanishije inosa musabwa ku gitekerezo cye binakurikije amategeko, yavugaga ko uyu mugore w'abana batatu akwiye kugirwa umwere. Biteganyijwe ko natangira kuburana ubujurire bwe Segashema afatanyije na Maitre Bruce Bikotwa. Ntiharamenyekana itariki uyu mugore azatangira kuburaniraho. Theogene Nshimiyimana, mu majyepfo y'u Rwanda. Mugenzi wacu Theogene akaba dukuye mu majyepfo y'u Rwanda. Mumaze rero kubimenyera ko ku makuru yacu yo ku wa gatatu tubagezaho inkuru y'ubuzima. Uyu munsi rero twabateguriye byinshi ku ndwara z'abana bakunze kwita ikirimi, ikirato, icyo mu nda ndetse n'icyo mu mutwe. Impuguke ku buzima zivuga ko izi ndwara zitabaho ahubwo ko ababyeyi bazitiranya, bakaba rero basaba ababyeyi mu gihe umwana yaba yarwaye izi ndwara ko bamwihutanira bakamujyana kwa muganga kuzi kuko izi ndwara zivurwa zigakira. Eminante Mugwaneza, inkuru irambuye. Ikirimi, ikirato, icyo mu mutwe n'icyo mu nda ni zimwe mu ndwara zibasira abana kuva bakivuka kugeza ku mezi atandatu. Rimwe na rimwe hari ubwo usanga ikiswe indwara ari imihindagurikire y'umubiri, ariko kubera kutamenya ababyeyi bakajya gushakira ibisubizo mu bavuzi ba magendu, bikaviramo abana kuhasiga ubuzima cyangwa se bakakura ubumuga bwa burundu. Rurantino Uzayisenga, umuganga ushinzwe imirire ku kigo nderabuzima cya Kagugu, aradusobanurira imiterere y'izi ndwara. Cyo mu nda, umwana iyo amara arimo kwirambura abasha gukuramo intungamubiri mu mashereka umwana yonse kugira ngo yinjizwe mu mubiri, izo ntungamubiri zinjizwe mu mubiri cyangwa se dusigaye by'imyanda bijye hanze. Abenshi rero baravuga ngo ni cyo mu nda, reka tumuhe ibintu byo kunywa ngo araceceka birakiranga imiti, mu by'ukuri nta kintu kibivura, ariko nyirizina bigenda bikira uko umwana agenda akura. Hari utunyama tubiri duherere mu muhogo, reka nkoresha ururimi rw'igifaransa, arakitwa ruwete na epiglote. Ako kanyama ko kitwa ruwete kaba mu muhogo, iyo umwana yasamye urakabona, gashobora kubyimba kagatera kakaba katukuriza kakabyimba kakarenga ingano kari gafite, kakaba kagira n'utuheri n'uzushyira, bikaba byatera ibibazo ku mwana. Hari ukuruka, hari ukugira diyare, hari ukugira umuriro mwinshi, kwanga konka. Ibyo byose rero ababyeyi bakabyita ngo ni ikirimi. Ibyo bigatera ibibazo byinshi nko ku mwana kwanga konka, kuruka, kugira impiswi, kugira umuriro, ibimenyetso byinshi bitandukanye. Rero nako kanyama nako karabyimba, iyo kabyimbye kubera amavirusi cyangwa se infection ishobora kuba yinjiye cyangwa mu bagiteri cyangwa mikorobe, ibyo rero bitera ababyeyi kuvuga ko yarwaye igikweto. Ikirato niba ari ikirato niko babyita, ariko nyirizina ni utwo tunyama tuba twabyimbye kubera virusi runaka cyangwa mikorobe yinjiye muri izo nzira z'ubuhumekero cyane cyane mu kanwa. Icyo mu mutwe ntabwo nyirizina ari indwara bakita ngo ni icyo mu mutwe, ariko ni igihorihori kiba gitebeye. Mu gihe rero umubyeyi afite ari kubona intungamubiri nkeya ahereje umwana mu mashereka cyane cyane izikomeza amagufa ari butwikire ubwonko,
biragoye ko wa mwana yacyagihorihori kizamuka gitwite ukarya ifi bira bintu bituruka mu mazi bisa nk'umweru ifi isambaza indagara iyo birya byibuze nka kane mu cyumweru ugakubitaho imboga n'imbuto mu gihe utwite uko byose kose ukagisimbuza n'ibiryo birimo ibishyimbo cyangwa se birimo n'ubunyobwa birafasha mu kuzabyara umwana udafite igihorihori gitereye cyangwa se giteragura uko nama natanga ku babyeyi bashaka kugira amahirwe yo kumva ubwo butumwa ni ukubabwira mu ndwara yose umwana arwaye kuva akivuka kwihutira kugana muganga. Top milk ni amata y'inka yuje ubuziranenge akaba abereye abakuru n'abatoya aboneka muri supermarket no muri butike zose mu gihugu. Inkuru tubafitiye ziri kuvugwa hano mu Rwanda nuko bamwe mu rubyiruko rwo mu murenge wa Kiramuruzi mu karere ka Gatsibo baravuga ko ubukene n'ubusinzi ari bimwe mu bikomeje kuzamura umubare munini w'abantu bandura ubwandu bushya bwa virusi itera SIDA by'umwihariko mu rubyiruko. Rafiki Kabenga tumubaze byinshi kuri iyi nkuru. Karere ka Gatsibo ni hamwe mu hakomeje kwiganza ubwandu bushya bwa virusi itera SIDA by'umwihariko mu rubyiruko. Bamwe muri bo mu murenge wa Kiramuruzi baganire n'ibitangazamakuru bya Flash bavuga ko byose biterwa n'ubukene hakiyongeraho n'ubusinzi. Kubera yuko kenshi na kenshi babana nk'uyu nta bwenge bwo kwikingira bafite usanga bamwe na bamwe bakoreye aho ngaho. Buriya mfite icy'umwana wanjye ari burye ntabwo navuga ngo ngiye gusambana. Je gusambana nawe pareke. Sindi cyo nkora wena mwango. Sije voka ku muhanda ndibo zicuruze. Bone mo imwana wanjye ari buri. Abakobwa muri iki kintu bica no gukene kuko nakazi nabo bafite inaha. Ubuzima baba burimo baba bugoye ni bubi cyane. Kwebwe kwa mwaka rero nkanye ndi umunyonzi. Iyo ni anyonje yene ngapara nk'ibyo bibiri. Ngo mukote nk'izo sekisa ngawiramo kandi k'igihumbi. Ubwo ni ukuvuga ngo njyewe ntabwo yambwira ngo ibiki n'ibiki ngo yanyima ntabwo ubundi umuntu yambwira kubera ku bushake. Umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukamana Marceline we asanga ubukene ngo butaba intandaro yo kwandura SIDA cyakora agashimangira ko ubusinzi bwo bumaze kuba gikwira muri aka karere. Ntabwo twavuga ko ikibazo cy'ubukene ari cyo gishobora gutuma umuntu ajya mu ngeso z'ubusambanyi zishobora kumukururira ibyago byo kwandura virusi itera SIDA ahubwo byaba bishingiye ku myumvire. Turacyafite abantu bafite cyangwa babana na virusi itera SIDA batarabyakira banabihishe uko bihishe ntasakaza amakuru akaba yakora imibonano mpuzabitsina idakingiye n'umuntu muzima. Iyo ni imbogamizi ikomeye ariko iyindi twavuga nanone ni ukukwirara kw'abantu ndetse n'ubusinzi aho abantu bashobora kujya mu businzi akanywa agasinda iyo umuntu yamaze gusinda nta kontorole aba agifite n'imibonano mpuzabitsina ashobora kuyikora atabitekerejeho kandi ubwo ashobora no kwibuka kwikingira mu gihe nyine yasinze. Uyu muyobozi kandi yaboneye umwanya wo gusaba urubyiruko gukura amaboko mu mifuka bagakora ikindi bakirinda ubusinzi. Icyo twababwira ni uko bakangukira akazi bagakangukira umurimo kandi umurimo wose ushobora kubeshaho umuntu ariko ikindi nanone twakangurira abantu ni ukwirinda ubusinzi bukabije aho umuntu ashobora guta kontorole akaba yajya mu businzi mu busambanyi imibonano mpuzabitsina idakingiye. Imibare y'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC igaragaza ko ubwandu bwa virusi itera SIDA mu gihugu bugeze kuri 3% mu gihe ubwandu bushya bwo abantu 8 aribo bandura mu bantu 1000.